Haleluya. Nta mugore mfite, ni umusore. Amazina yanjye nitwa Evariste Nirora, ndi animateur w'iyi korali. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ndirimba ijwi rya soprano. Amen. Imana ni nziza kandi ibihe byose. Njyewe nitwa Joel Ntawukuriryayo, ndi umusore, bivuze ko nta mugore mfite ndetse nta n'umwana ngira. Ndi umuririmbyi muri no korali, ndirimba ijwi rya alto. Imana ni nziza, Imana ni nziza ibihe byose. Amazina yanjye nitwa Nkundumukiza Ismael, ndacyari umusore. Iyo ari impamvu uri kubona, ntabwo ari umusaza, ntabwo ari umusaza, ahubwo ni iminsi y'umwana. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nanjye nitwa Nshimumukiza Emmanuel. Njye ntabwo ndi umusore, ndi umugabo, mfite umugore umwe, ndirimba ijwi rya soprano. Amen. Mbese niwe mugabo uri hano muri korali. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Joseph Nshimiyimana, ndirimba ijwi rya bass. Ikindi ndi umusore, ariko ni umusore ariko utapangira. Yewe naripangiye, mfite ubukwe kuri 29 z'ukwa gatanu. Ubwo rero ni ibyo ngibyo. Ikindi ndi umucuranzi w'ino korali. Yesu ashimwe, Imana ni nziza Ibihe byose.